cyane rwose sinda afite rica store aracuruza afite icyo yigeje ku mwana w'umunyarwanda nagara arasambara nkuko abandi babikora kugira ngo n'amafaranga wambwebwe warangiza ukavuga ngo barashaka kumenyekana ese wowe aho udashaka kumenyekana ni none muza mushaka umva dufite amatora 2020 ejo bundi kashakari kani twara karambiwe iyo mubonye amatora giye kwa murashikora wagira ngo amabere yikoze amabya mwayatendetse mu bicu turabihanangije noneho fata yibasiye abantu abantu bahostinga murabizi hano ko tujya tuza tukababwiza ukuri iyo bakoze amakoze ufashe Muyango n'umubyeyi Aline Gahongayire ndagukunda umva nawe uba mubwire ntabwo tumuvuga Aline Gahongayire ari mu bantu ndakubwiza ukuri ko Aline Gahongayire ari mu bantu mwishara mukavuga ari kuzambura mu modoka ya Dash uzambura kuri ahantu ha Dash wirirwa kuvuga amaseza mu kirere ngo Aline Gahongayire agutwara ni modoka ya Dash akubakanira uje umuntu ajya avuga ikintu cy'umuntu avuga ni kiza kiyo niba umwana yihibinga gakora mande tumande uri kumva umwana ntarya ku myaka ya 23 wowe urahanga uri mu bugango uri kwibaza ibyo ari zitwohereza muri ni box rero ngo turahangana nawe duhe nasangana abantu bafite ngasangana abantu bafite abo followers 10 uri 10 ndabizi neza yuko muri abantu bahora imbere ya coach ni coach irirwa bahereza no musuzi umwe uzuka no mukira gusurira ukumva ni nka biti umukire akora mucyanyu kanyango ni biti yo muri studio naho urasura umuntu kumvise kuba yana guterura akakujugunya hanze waba ibaze gusura umuntu akumva ni ubu kamubwira it's okay naho urasura akabare ariko mwasha abanyarwanda ubumvise ukuntu ahantu turi na mahoro dufite nta soni yego kurikirana n'abayobozi abakurikira dukurikiranira umuntu ukoresha Snapchat yu witwa Kigali update banyakubaho muri ripu ari kuzengereza urubyiruko ari kuzanamo amacakubiri ibyo bintu twamaze kubibona ikindi tugiye guha gasopo umuntu tuzongera kubona ya postinze ibintu bye tuzaba aribo tuza dutarameho hano cyane cyane wowe na soni ariko kubera iki ereka mwaragiye murifata urubyiruko mamushaka kuzibiranya amateka ntabwo mutuma mu muntu agahenge wenda umva urubyiruko rujye rugenda rugende hano hano kuri senide uri kumva jiha kuri senide njye nagiyeyo njya kureba amateka baragusobanurira Djihad we baragusobanurira bakakubwira ngo bijyageze gutya ugasobanukirwa mwebwe mwirwa mufukiranya abantu ukabahereza amateka yanyu y'ubugoryi y'ubufu kubera imitima yanyu mukavugira ahantu hatari mugakirira ama account nda mana yo mu ijuru ndagusabye ugaragaze ribu niko kazi mushinzwe kandi imana igiba umugisha nubwo muvunika cyane mukurikirana Kigali update wo kuri Snapchat ikindi aho yina ni yigaragaze atuvuga turi kumurira nkuko natwe tuvuga ariko tureba cyanira ese ubundi ko twe turi mu mazina yacu turi mu mazina yacu murashaka ko murashaka ko byegere kagaruka ntabwo tuzabemeka ikindi turi mu mazina yacu ibi ntibabyirengagize nibwo tujya gufata abantu b'ababyeyi ukajya kuba tukubahora ubusa unababeshyera kubera amashyari ari nakasaca ari nenuku kuki mutaza mu mazina yanyu ntukanapfuka abantu uri gupoza mazina yanyu ikindi umuntu tuzongera kubona ya post ibintu bye hari ikintu sigaye nkundira ribu babanje kuza kuri cyita bakazajya bita ngo ibyo ari hengamye ngo umusatsi bise gute ngo ribu ari barangwe ngo isiramuye ngo akasongo iki ariko tubwire ndashimira ribu banumva njyewe mpuye n'umukuru wari kundana gusoma pe nta mukubita habize mu ganga ngambwa ni warakoze wasiki baragenda bakabacukumbura bakabacukumbura bakababona ibyo mama arise ngiki mutubaba uri baze kuri Snapchat umwana toxic uhostinga abantu bakaza abantu bakishima ngo ni umujura bakuzura ngo ni umujura
kubyegura urangisha umuntu abandi kubera iki kubera ishya rufite kubera ko ya hostings akuzuza no hanze haba huzuye ukabwira umuntu ngo n'umujura ukongera ukagenda n'abana bashaka amafaranga hasi hejuru urifa cyane rwose sinda afite rica store aracuruza afite icyo yigeje ngo umwana w'umunyarwanda nagarara sangana nkuko abandi babikora kugirango n'amafaranga wambwebwe warangiza ukavuga ngo barashaka kumenyekana ese wowe aho udashaka kumenyekana ni he noneho muza mushaka umva dufite amatora 2020 raka ejo bundi kasakari kandi twara karambiwe iyo mubonye amatora agiye kwa murashikora wagira ngo amabere yikoze amabya mwayatendetse mu bicu turabi anangije peri noneho fata yibasiye abantu ba hostinga murabizi hano ko tujya tuza tukababwiza ukuri yo bakoze amakoze ufashe muyango n'umubyeyi turi kumva inzanga babamo n'umubyeyi warangiza cyangwa mujya musenga imana musenga ni mujya kuryama mupfukame iminota 2 yongere mubwire ati imana we tuhe kumera nk'abandi kandi ubwo umutima mwiza tabaye ibyo rwose muzapfa mwishwe n'imitima mibi n'amashyari yanyu mugende muri ndi mukodore birangira gutya niyo mpamvu nta n'icyo mugeze bwaboze kubera imitima yanyu ana hose fatu yu kigali update yari itoye natwe ashaka kudutuka we twebwe uratuza uraturebe ese igaragaze ubwire ngewe nushaka kuvuka uzaze mu mazina yawe unyiyereke ugende uvuge ereka ndababona ukihuyu ngo tetana isi ngo zinda umva zinda n'umwana ufite imyaka 23 uri kumva n'umwana wihiringa afite rica store afite imodoka yiwe agendamo aritunze ku myaka yiwe mikeya akora uko ashoboye kugira ngo abeho ndetse nabo bahereze ibyishimo arahostinga mukaza cyane rwose nasamye mumeze gutya muba murimo murango musora yanyu nawe arimo arinjiza ye waragize cyane ubusa ashaka ubwikize ubusitari n'amafaranga mureke ishyari musenge imana ima umva mubwire nta mahoro y'umunyabyaha turaho nica hanga nta mahoro y'umunyabyaha urumbase noneho wa mugani wa Gahongayire ngo ni ishyari rata drama queen wacu drama queen w'abanyarwanda we Gahongayire agira ati ishyari niribi ishyari ni ukuri urakoze cyane ariko maze ari hano turamusuhu Aline Gahongayire ukunda umva nawe uva mubwire ntagara kumuvuga Aline Gahongayire ari mu bantu ndakubwiza ukuri ko Aline Gahongayire ari mu bantu mwicara mukavuga ariko uzambona mu modoka ya Dashi uzambona kuri ahantu ha Dashi wirirwa uvuga amaseze mu kirere ngo Aline Gahongayire agutwara ni modoka ya Dashi agutwara narangiza cyane akubaka ni modoka akubura ni modoka nanjye kera wowe uwese wagiye darama queen wacu sha wowe wagiye ufite namureke noneho umva Bria uriya ngo ni Kigali update yarabanje yihabamwe kuri umwe ara ibaze ko yishwe n'ishyari njewe rero kintu nabonye ari umukobwa ushobora kuba yaragize ishyari yuko abantu ari kuri iki wa musazi we wa nyana y'imbwa we cyangwa wa mbwa akazomba nakuzi wowe urinda wajya kubariza ngo ari bikora iki wowe urukora iki aha ngaha ibibazo duhangayikishwa nabyo ibibazo dufite tubaye tudafite ni hasi twaba twarashize babara egoko uyu muntu ngo ni ntuzenya uyu ngo ni Kigali update nyagukubitwa n'inkuba mumushake ari kubi mu rwangano mu bantu mumushake ubundi iyo amatora yegereje barashikora ukagira ngo baba umva ngo wagira ngo batutubikanye na soni uva jiha niba hari abantu ba mbere nabonye cyo koza reka mubwize ukuri imana yo mu ijuru iha umugisha abantu umuntu wese uzi ko akora muri ribu pe kuko n'abantu bitandukanye bakira ubusutwa bwanyu bakagera ko kwakira sinzi uwishwe mana yanjye wewe waragize ngo ribu ikora iki aho basa gukora iki wambo ariko se ubundi bajya kumenyera akazi ribu aho gageye baransetsa ngo ribu ikora iki ngo nyoronyoro ribu muyirusha kugenza icyaha ese ubwo noneho kano kanya ribu ibaye idaharira ko noneho mwaza mukatwimvura ngaho mukatunnya ku mutwe yegura reba nk'uriya muntu ibintu yandika umuntu uzongera gupostinga ibintu by'iriya njije tuzaza
ariwe twariwe dukorera space urakoze cyane kuko ndetse kwasa cyo akokana niba ubona rwose ari kubiburwango ukabona umuntu arimo aravuga abantu nabi ugeza no kubuyobozi akabuvuga nabi muri kubireberera warangiza ukakora screenshot ugapostinga ese ugapostinga sha uburiye umuntu unyere kigari update nutigaragaza aba abantu birirwa baza bagafata ama screenshots bakajya gupostinga muturebere mujye mubituzanira hano tubategure space tubari bo twataka abantu basaje bapostinga ibintu byuriya bajye batubabarira bari batuvuga aho amasaha bajyana ribisa abatware bajye kwerekana mwene wabo cyane rwose niko bimeze kugira ngo turasinziriye tuzagushaka paka tukumenye pe oya ntago twicaye nyiri kigari update tuzukuna cyanuka nge narumiwe ndangije mbonye ibintu yapostinze kuri Muyango ndavuga nti rinisha rirera afite sasa kuko niwe yahereye ejo bundi mani reka mwana yavuze ku mukobwa nabacho ibaze gufata yavuze ku mukobwa witwa Nice Ngoga uba Uganda ejo bundi nibwo bambwiye ati mana yaramuvuze umwana wabandi yenda nko guhera urabona rero jihara abantu batazi kwivugira niyo babavuze abumva bahereye uri kumva babumva bahereye pe aramuvuga ane rwose uburi muravuga umuntu umugore w'umugabo ubu kuno yashanute we zuko umugabo wari buze akareba ibintu uri kumuvugaho ngiye kora umva sano naricaye ngo we Muyango ngo uzatahira impeta nyagutaha iyo badascawe iyo mpeta barayimwambitse ni so wayimwambitse ni nyoko uburwana ni samesh ngabaye menshi ngo kandi ngiye meza bayatandatu impeta ngo bajya yaye wazayifata ukajya kuyambika ubutanya kwambika ibembe we ugasha kujya kuyambika ibyo impeta we birakureba ibya Muyango byo kwambitse impeta ndakureba suko wakigiza akantu gashaka kumenyekana umva babwire rero zinduza mutereke hasi ni munganya imyaka kandi ku myaka ye niyo mufite uriya mwana arakora pe arinjiza amafaranga ye ku giti cye muzamukure muri ako kanwa kanyu mujye muvuga umuntu muvuga n'ibyiza jiha ujye umuntu ajya avuga ikintu cy'umuntu avuga n'ikiza cyiwe niba umwana yihibinga agakora mande tumande jiha ujye umuntu ajya avuga ikintu cy'umuntu avuga n'ikiza cyiwe niba umwana yihibinga agakora mande tumande uri kumva umwana ntarya ku myaka ya 23 wewe uranga uri mu bugango uri kwibaza ibyo ari mande tumande uri kumva umwana ntarya ku myaka ya 23 uzigaragaze ukubone ucyutu uyu mwana atubwiye ngo Kigali update ngo tumubwira duhe nimero ze zitwoherereze muri ni box zitwoherereze muri ni box rero ngo turahangana nawe duhe nimero zowe nyiri Kigali update ni bana ngombwa njyewe nzajya gutanga ikiyego bashaka uwo muntu kuko ari ifite ubushobozi bwo gucukumbura abantu bafite ama fake account zitwohereze muri ni box rero ngo turahangana nawe duhe uwuhe nimbwire kuvuga ubusa utwanga irimo iravuga ubusa mwambi ibintu byarangiye ngo mwongere mugare uko ngo uko kigayere ngo yarafite ngo itorero ngo nyuma ngakavyo ibyo wewe birakureba wa Maria agiye asaka umva mubwire afite urukuta rwe nagenda kuri space cyangwa Instagram live ariko washinga urusengero ukareba ko wabona n'icyo ubwira abakristo bawe ariko uze kureba aho ngaho abantu bari questinze bashaka gutanga ibitekerezo baze kwandika baze kuzamuka bafite ama fake account ubundi kugenda njyaho ngasanga n'abantu bafite ngasanga n'abantu bafite aba followers 10 uri 10 ndabizi yuko muri abantu bahora imbere ya coach biko ngasanga n'abantu bafite ngasanga n'abantu bafite aba followers 10 uri 10 ndabizi yuko muri abantu bahora imbere ya coach bi coach irirwa bahere yange aya masahiri 1,270 ubwo bugombe bwanyu nibwo buzakora ni ukuri koko ariko uzi ubutindi bafite ku mitima bari ne nugu bafite umutima mubi mitima yarabariye yagiye kuzuza yaguze hari hejuru muri shiki 1,270 babwire babwire ubwo rero mbibwirire mwa nyanga guhanwa mwe mwanze jo mu masutwa mwe coach Gahere ugende kuri account ya coach Gahere muna following kwanza coach Gahere ariko ubundi urinde kuta following umukire uko motiva mande tumande genda kuri account ya coach Gahere ya umva agiye kubaka arena hariya kuri kiriya gisenge cyo kuri shike nzaba mbona muza kumubuyoga muza kureba imikino ariko mana ngo cyangwa muri inzererezi wewe ayi ahubwo bagire bagende banamufollowing di mugenda mufollowing mani iyo ufite icyo ubwira abanyarwanda urakivuga iyo udafite icyo ubwira abanyarwanda ucicika nk'iyi ngiyi yarije yandika
Gahongayire uziko cyakoza muri ariko tujye dutanga umwanya nabo batukane twebwe se twaguje kugwa umwanya gutukana hano twebwe twaje gutukana ko twaje kubwiza abantu kuri twebwe harugo twaje gutukana nushaka gutukana gende ufungure space yawe ariko giye muri kusetsa twebwe nta muntu twaje twaje kububa mabwizo coach n'uwabanyarwanda coach n'uwabanyarwanda nimane usaba hanzi besha fasha uzabona undi mu manager umeze nka coach Gahongayire ukwiye kubona inzu yakoreraga mu Basafi iranzu yari shari yari yitwaga gute inoza ngo level super level the super level yes umunsi muzambonera undi mu manager umeze nka coach Gahongayire do ndakwihi ndakubwiza ukuri ahubwo nibafate coach Gahongayire nibafate coach Gahongayire bamukomeze coach Gahongayire ubundi ni ubundi afasha n'abahanzi benshi umuhanzi wese umutwe ikibazo cya shoot aramufasha ubu abahanzi bose barabambira bati dushimira coach Gahongayire ndi mwebwe nazajya mara sengera coach Gahongayire ntazacikine kuko umunwa wanyu gutuma muracikine je ahubwo se kumucinta je gusa no numunwa bafite n'amagambo bafite n'ubukome bw'uzi mitima yabo ibyo byo muvuga ngo yarafite urusengero ahubwo ikigaragara cyo akoreshwa n'umwuka we kuko iyaba yaraje agakubitana n'umunwa wanyu mubi aba yarabivuyemo ubwo bwo nabahanza afasha na kwaki bafasha ahubwo mujye mumusabira ku mana imuhimba rako no kwirinda ubusoka ngo dufite cyo kumuca ngo dufite cyo tumuca gacika amaguru ibyo turi kuvuga se byose ntibihari reka ababyizi mwaba buranga kuri no live ndongeye ndarahira ukuri kwi ndi mu bantu bajya bahura sorry ndi mu bantu bajya bahura na coach bambira ngo wagi ureka kumvugira ati yo ujye kuvuga ati yo uvuze kuri coach abantu baragaruka bwa na ejo mundi naramwihanangije naramubwira nti coach we guhera uyu munsi kuzageza umunsi nazi ubu ndakaje mandi kuvuga ibyanze nta n'umunsi umwe arigira mbereza ijana ngo uzagende kuvuga ibi ngibi warashe ibyihorere mana muzasenga kuko mu Rwanda mufite umuntu w'inkora mutima w'umugwaneza wicisha bugufi tabugufi aca bugufi muduhereze nimero ya Kigali update vuba muhita mujya no gufungurira coach Gahongayire wangaruka ngore rutonde rw'abantu bafite amafaranga ya coach gashe bugufi no coach cha bugufi ntawe ndabona ahubwo murazi mubonye miliyoni 5 mugatukura monyo wagira ngo bacometse mu mushito mukaza mwashyushye we mukaza mwatokombe ngo mufite amafaranga wahereza umuntu 20,000 ukagira ngo umuguriye etage ariko byibuza umuntu arazana content yo kugira ngo agukure mu bukene wige ariko nabyo nubitekerezaho ubugambo bwanyu mwa Marine ahubwo mujye mugira amahirwe nugize amahirwe yo guhura nawe uje ushimira Imana ati mana we coach ni umusirimu coach aca bugufi Imana aca bugufi cyane aca bugufi pe aca bugufi aca bugufi wowe n'umuryango we pe ndawe umusabiye nitwa Briane ako kantu ngo kandi Djihad atamuzi yego ye ejo bundi twaraguye ejo bundi twaguye Bria ejo bundi mu minsi ishize twarahuye ngo yitwa nde ese mwagiye kwivuga kuri ntuza njyewe ntabwo nari twari tuziranye ariko ejo bundi twarahuye ni umuntu urabona ko atuje afite umutima mwiza wumve yuko niba yarabaye pasiteri uriya mugabo yuzuye amavuta y'imana pe yuzuye ubwiza bw'imana kandi akamubwiza ukuri hari indi ndirimbo yanyuma ngo umwama akunze kubaha ngo dore uko bazajya bamugenza dore turakijijwe abantu bose babiri bati imana yuri yibahe ahubwo wereka kubwira yewe uriya mugabo niba koko simbizi ntabwo mbizi by'uko ngo yarafite itorero ntabwo njye bindeba ariko kuri kw'imana coach ubwiza bw'imana bumuvope n'umuntu umwe imbere y'imana niba yari yamanijana ngo nze gukora live we kugira umuntu imana yo mwishyura bimuvope ariko coach afite ubwiza bw'imana nawe mwebwe mugenda murereteshe mamudo mamumeze gutya mucungana n'abantu ari ubufaranga mugenda mushogo areko ubukene ko mukene babe bo mu cyumba cyo kujya muri kimironje
cyane nago shaka kubivuga cyane kugira abantu benshi babyumva ariko reka mbabwize ukuri mushaka amafaranga naho ubundi ubukene mufite nibwo gutuma abantu babasuzugura nibwo butuma mukirirwa mwabyibyido n'utwagira ngo n'ububoss kandi burwaye inzoka amibe tenia urikumva mushaka amafaranga mukuru ubugoryo mukuru ubugambo umuntu uzabufite money talks money talks iyo ufite amafaranga umuntu wese arakubaha naho kuzana aho ngawe urikuragura imisusi ya mibe nta kintu bimaze no musuzi uzuka no mukira gusurira ukumva ni nka biti umukire aramucanyukanya ngo ni biti yo muri studio naho urasura umuntu kumvise kuba yanaguterura akakujugunya hanze waba imaze gusura umuntu akumva ni ubu ukamubwira it's okay naho urasura akabare ariko mwashaka ubundi ukahita umubwira ukitangura ukamubwira it's okay niba ari ikintu cya mbere giteye se ni ukubona umuntu mutaziranye yagusuriye ariko umubosi arasuruka avuga ati aha urahumetse bigeze ko gusura abantu bakaba baragusohora uzamenye ko ntaho uragera wiri gutera abantu ariko iyo ushuze abantu it's okay ukumva nta kibazo ngo abavuze ko koko Kigali yishe umuziki bazaze bawuzure izo mbovu ibyo ntabwo tubyitaye umuziki arawurembeje mwabanya yuko teams ni teams cyangwa ni sinzi umuntu w'umukobwa n'umwa w'umukobwa uzaza uri gushaka kuza gukora ibintu by'indirimbo name ariko reka mbabaze mwagiye mwemera yuko Bruce Melody muri kino gihugu cy'u Rwanda abayoboje inkoni y'icyuma indani harimo n'icyuma cy'imisumari mwakemeye neza mukaza uva dukeneye buri kabari kuri abashyiramo kuri kuri karaka muri mavoti kuri abaterekamo amafoto bajye bashyiramo ifoto ya Melody nibyo ariko va kuriya mu makrabu bashyiramo amafoto ngo yabari hana ngo bande mujye mukunda iby'iwanyu